Mr. Rupyisi. Man. Rupyisi. Rupyisi, Rupyisi, umutipe yitwa Rupyisi. Rupyise. Rupyisi. Aha. Rupyisi. Sibyo ra? Ni Rupyisi. Okay. Ah, umutipe ntabwo yoroshye, ndakubwiza ukuri. Ndabona yanabyambariye. Okay, thanks, thanks. Fresh now, because yeah, I got you. Hey, my name is Rupyisi. Ukongeraho Pillar Boy. Yeah. Thanks. Babyeyi bansize nkiri muto, iwacu uko tuvuka ndeba ninjye nyagato. Amarira narize ninjye wihanaguye, ntawigeze angirira impuhwe ndeba ndakuze. Mujene wandize atuza ari uko ntuje, tatu ku mubiri umwibasire nkwiyame. Nari n'amaniga home twagafunze, mikanda riri block nawe ufunze ncuramye. Munani ucyuza uranjye numva ndahamagawe, ngishyira ku gutwi fa bamufunze. Intimba n'agahinda byibasira mu nda, amaniga aratinya ndara ndi gutitira. Rushinge rwahagaze mu ndiba y'umutima, tondo kare cyane mbyuka mugemurira igiporezo wap musigira silipa. Nkimukubita amaso abona ngiye kurira, anyongorera slow tuza nzayicika. Ntibyigeze bitinda manda asabwa kwitaba inyundo nk'ibisanzwe, mwanga namukatira. Guhera ubwo nahise menya kwandika izi flow, kiraro kibaso musabira kuzavayo. Yari nka mama data ndera ndinda akavuyo, yizone y'ibibazo mbamo nta by'imikino, bisaba kuba strong tsindire ku ndunduro. Umunsi azaba atashye zubaka ibirindiro, walayi sinkubeshya, plot iri ku kibero, intebe ikoze saka izicarwaho mu biro. Azatubwira story uburyo byari hasofo, azadupiga flow igaburo ni mu nkono bucura mu mbarutso, nzaba ndi igikundiro, intsinzi ku musozo twubahe izo nshingano. Tuza ukwame upfushe ubumwe, igihe nikigera uzabakwepa n'uruvange, ukomere unashikame uzavamo umutware, isheni uzayicika usubire imuhira utahe. Wow. Man. Lyrics zawe zimeze fresh kabisa cyane ariko. Yego, kuri njyewe it's yes to me. Pila ngenda gupendinze man. Ah. Urapendinze hano, mumaze kujya kuri pending muri batatu. Turaza kuza kongera kugaruka turebe abagomba kuza kuva muri iyo pending, sibyo? Asante sana, my brother.